Biheruka Pascal yatawe ikinyoma cya mukobwa Jana. Ubu se bameranye bate? Hagati umwana wo kwa Karemera akomeje kuremba ariko Norine ntakozwe ibyo kumuvuza. N'urunana. Umenye utumva ikinyarwanda Kareme. Ndavuze ngo ndashaka kujyana umwana iwacu mpiti. Ugi wanyu gukora iki se n'uyu mwana urembye gutyo waraye ari ijoro ryose umwana udaheruka kurya ntiyonke. Mushyire nyoko kurusha nyina mfashe kumurukisha aya marozi nyirakuru yamuhaye. Ariko mana yisijuru kuko nk'ubu nzabigenze ne koko. Honori uracyakeka ko mama yaruze umwuzukuru we koko? Nkurikije rero ngiye ukuntu umwana wanjye yafashwe nta kabuza baramuroze kandi nta wundi ngewe nkeka. Mbabara rwose uceceke hatagira n'inyoni kumva ikamushyira ayo magambo yawe mabi. None se kare ngewe wamahitike nkijyanira umwana bakamurutsa ataraja. Vana amarozi mu kanwa se nyine ufashe mama haso y'icyo umwana tujye ku kigo nderabuzima. Nta kabuza rero ngewe umwana wanjye baramuroze kandi nta wundi muntu dufitanye ibibazo inanga utari mabuka. Wivuga rero ngo ngiye mufashe hasi nkaho wigeze anshyira hasi. Nta yandi magambo nshaka kuvugana nawe uretse kujyana umwana kwa muganga. Kandi kare uragira ngo ngengeze umwana wanjye ku kigo nderabuzima bamuroze ubundi bamutera urushinge umwana wanjye ahita ncika. Pera babaje kubona umubyeyi ukiri muto nkawe urwaza mwana ntiwihutire no kumuvuza n'inama zose wagiriwe n'abajyanama b'ubuzima n'abaganga Honori. Wa mugore we wahetse umwana rwose tukajya kumuvuza ko n'ubundi ubona twamutindanye kubera imyumvire yawe idahwitse yo gukeka amarozi. Ndabyanze Kareme niba udashaka kumitike ngo ngenkire umwana wanjye nyogokuru ndashaka kunguriza ngiye sinshobora kujyana umwana wanjye ku kigo nderabuzima. Ibyo byose urimo kubiterwa nuko nakoroheye Honori. Kuvubu niba udashaka kumujyana ndamwijyanira. Kandi ngiye Karemera wande kuri uyu mwana wande kuri uyu mwana. Byose mushyira mu bwonko ngende tugende. Amagore. Okay, reka nkwereke ngiye Karemera. Ubu noneho ikigiye gukura ni ingufu. Urumva? Kuri umwana. Ndamwijyanira ku ngufu. Kuri umwana ariko Karemera kuri umwana. Cyane ubwo mugore tugende. Aho nakubwire ko nta mafaranga afite uragira ngo njye kwibamuza. None se ngiye ndajya ku ishuri nta karamu mfite. Harya ikaramu y'igiti gura ngahe sha? Eshanu cyangwa 200. Hana wanjye rero ubu nta n'urutobe dufite muri iyi nzu rwose. Genda utire bagenzi bawe bari abana bakwaruremesha cyangwa bakwa mugeni genda baragutiza humura. Ariko yaraje muzangurira yanjye. Imiteto gusa. Icyo mfa n'abana ntibabona ko iwabo hari ibibazo. Wowe se urabibona mukobwa sha? Ntabibona. Ubu nishimiye ko ntafite n'igiceri cy'ijana. None se mugore mwiza ko ubibona ko n'igiceri cy'ijana cyo kugura ikaramu y'igiti y'umwana tukibura ukaba udakozwe ibyo kuboneza urubyaro urumva amaherezo azaba yahe. Ariko rero nta gikomeye kirimo. Rwose wari ukwiye gutekereza kabiri wa mugore we. Urareba ugasanga ntatekereza Pasika. Niba utekereza se mukobwa ja wibuka ko tubeshejweho no guhaha aho dutuye dusembereye. Nta murima dufite inyarurembo dutunzwe no guca inshuro ayo tubonye aho tubanza urahazi ni mu kabari. Abo bana dukomeza kubyara urumva bazabeshwaho n'iki? Iyakaramye n'ikamena Pasika. Nyumvira kandi. Umwana avukana umugisha we wabona bazavamo ba gitifu ba meya abasirikare n'abapolisi. Umwana waburi ibikoresho by'ishuri rero azavamo abo bantu bose uvuze atabashije kwiga atazi gusoma no kwandika. Ubu se twari twanze ko aba gitifu cyangwa ba depitera. Hari ikindi twazize si ukutiga cyangwa ugira ngo bipfa kwizana gusa si ukubiharanira. Erega Pasika buri ibyo ndimo ndabizi. Ibyo urimo nyene nimba ubizi bimbwire nanjye mbimenye. Niko Pasika. Ndakumva. Iyo mpaba amafaranga nk'umugore wonsa wo mu muryango ukennye ntituyasangira. Niko bigenda. Iyo nzanye shisha kibondo tukayigurishaho isigaye tukayizana hano mu rugo ntidusangira. Nabyo niko bigenda. None si yo nkunga ko yagenewe abagore batwite nabo sigahabwa abana batararenza imyaka 2 igihe nzaba ntafite umwana uri munsi y'imyaka 2 kandi ntatwite nzayibona. Ntayo uzabona. Niyo mpamvu ntagomba kuboneza urubyaro rero. Umwana wanjye azajya ajya kuzuza imyaka 2 ntwite. Hanyuma so ni yuzuza imyaka 2 uzajya umushyira he ko wumva uzajya uva muri gahunda nyine yo gufashwa. Azajya mu bandi. Bega imibare mike niko mukobwa je. Ubu zabyara bangana n'umusenyi wo ku nyanja ngo nukugira ngo ukomeze ufashwe boshye nta maboko ugira. Hanyuma abo bana bose bakazabaho bate? Bakitabwaho nande ko nawe ubwawe utarebye neza ubuzima bwawe bushobora kuzahitanwa n'izo nda zawe. Kuki mwiha gutekereza cyane ariko kandi mugatekereza ibi gusa. Ariko nutaboneza urubyaro uzantera gutorongera kandi mbaye mbikubwiye hakiri kare wa mugore we. Uvuze ngo iki Pasika? Aho gusazwa n'urubyaro nzanyanyagira da. Ese nta mikino.
akoze kuvugira mu matamatama wavuze cyane tukumva uba aravuze ngo nubwo twazigurisha zose n'ubundi nizo kuvuna umuntu ariko usiga 3 busho kandi urebe izikomoka kuri za zindi zibyara 3. umva mama kandi arazongereye twari tuvuze 2 none ngo 3 ariko 3 nizoba ubundi nizibyara nuko byitaho twajya tuzigurisha zitongera kutubera umutwaro. okay ubwo twumvikanye ko dusigarana 3 izindi 11 tukazigurisha sibyo rwose hanyuma rero nkuko twese twafatanyije kuzitaho ni nako tugomba kurebera hamwe icyo tuzakoresha amafaranga tuzazikuramo tutaranayabona se papa. Yego kuko buri wese agomba kuvuga icyo yifuza ko ayo mafaranga yazakora. Icyambere cyihutirwa nukungurira igitenge cyiza nkadodesha iribaya ryiza n'urukweto rushyashya ubundi uko ntambuka abanzi bakamikwa. Nuko mbese Kankwanza ati ndashaka igitenge cyiza n'urukweto rwiza wese kire wowe urifuza kira. Kuva cyane nifuzaga gutunga telefone nziza igezweho ariko kuko nigaga nkihangana ubu rero ubwo ndangije mu gihe kungura telefone nziza ya touch byaba ari sawa rwose. Yego genda shaka inkweto n'igare papa nanjye nzajya ku ishuri nitwaye. Cyakora ibyo muvuze mwese rwose murabikeneye. Turabikeneye kandi burebye biranakwiye. Ariko rero rwose nubwo ine zabavunnye ndumva atari ko bikwiye kugenda rwose. Tugomba kureba ibyihutirwa. Kuki papa usuko abana twigana bose bavuze ko nibarangiza iwabo bazabagurira touch. Nanjye nkeneye inkweto nziza nabonanye sana. Yego ibyo mwavuze byose murabikeneye ariko mutanabibonye rwose ngiye numva ubuzima bwakomeza kandi rero nta nubwo biri mu byihutirwa. Bityo rero ngiye kongera kubisubiramo amafaranga naboneka tuzayakoresha ikihutirwa kuruta ibindi. Ego mama rero ubwo si kihutirwa kuruta kwiyitaho no kwihembera igihe tumaze tuvunika twahirira ihene tunazikukira n'iki koko mbwira n'iki. Ese nabona icyo mvuga none nakubwire muga. Ubwo suragira ngo ngiye mubwire iki? Ntabwo ari urubanza ariko mwarahemutse gutinda kuvuza umwana. Ubu koko mwembi habuze ugira undi nama. Hari ukubwira utumva ukagera ukicecekera muganga we. Kareme nubona ko umwana wanjye arerembura ubu se serumu bamuteye itangiye guhura n'uburozi koko. Ngwiki harahabukinze se Honori twababwiye ko uyu mwana ahinda umuriro akananirwa kurya no konka mugomba kwihutira kumuzana tukamuvura kuko ibyo ni ibimenyetso nkuruza ari nayo mpamvu ubona umwana ameze kuriya kuko mwamuzanye yanegekaye. Karemera umwana wanjye napfura muri areba niwe wamuzanye ugwanze ko mushyira nyogokuru mwirukankana umuzana none reba burya nuko utekereza koko Honori. None se ko serumu ya mbere mwayimuteye ikarangira kabiri cyuya ndetse cyinshi ukamushyizemo iya kabiri akarerembura amaso urumva atari iyo miti yanyu itangiye guhura n'uburozi. Honori tuzi umwana araza koroherwa yekomeza kuririra mu bitaro gusakuriza abandi barwayi. Ariko se urumva utarimo kwisebya kuko Nori nisebya siki umwana wanjye ameze nabi Kareme kandi nyine bavuze ko nta malaria bamusanganye urumva ari iki kintu umwana wanjye arwaye uretse uriya mukecuru w'umugome wa murozi. Nibyo koko umwana nta malaria twamusanganye ariko twasanze afite infection yo mu mara no mu maraso. Ubwo ntiwumva ko babonye indwara ari nayo barimo kumuvura. Nibyo rwose serumu ya kabiri muteye mubonye ko nshyizemo imiti indi nkayicisha aho twayitereye niyo kumuvuriza infection. None se ubwo iyo ndwara iterwa n'ikimuga? Infection mu nda nta kindi cyayiteye nuko umugabura ibiribwa bidafite isuku. Umugaburira ntite ku isuku y'intoki igihe abitegura cyangwa ibikoresha mugabuririraho. Izi ni indwara zikunze kwibasira abana bagitangira guhabwa imfashabere. Singaho rwose ukivuga ngo warogewe. Nimutuze mwese umwana ari bumererwe neza imiti tumuhaye turayizeye. None se kwagurutse Kankwa? Nuko udashaka kunyumva bushoboka. Ubu se niwe wenyine utemereye ibyo ushaka. Ngenda shaka igitenge kandi cyiza gihenze nk'icy'umugore wa gitifu. Nta kindi. Izo hene naraziruhiye kandi zizavamo amafaranga menshi. Waraziruhiye ndabizi rwose. Aha nanjye inkweto nziza nk'izasano bazinyimye none mama ngo ibitenge. Ariko mureke mbabazi. Turakumva. Simwe maze kuzengurutsa inzu yacu none hanga. None se ntabwo mwiboneye ko haramutse haguye imvura
imeze nk'imaze iminsi igwa ikaza ari nyinshi cyangwa ikagwa irimo umuyaga dushobora gusigara hanze niba twaba twanayirokotse ahubwo ntabwo mwabibonye ahubwo njye sinarizi ko ruriya rukuta rw'inyuma rwasamye kuriya ni ukuri niyo mpamvu iyo haje umuyaga igisenge gisakuza cyane burya we nanjye rero ubu nakabaye mvuge nti ndashaka ishati nziza n'ipantaro nziza ndetse n'urukweto rwa congo ntabwo nakabaye mbivuga ariko si byo byihutirwa ubu icyihutirwa ni ugusana iriya nzu yacu papa wari uri mukuri ni uko rwose telefone nyishaka cyane kankwanzi ndakumva ubu ko ucecetse ukaba utamfasha aba bana bawe ngo babashe kumva ibingibi turimo urumva biri buze kugenda gute ugomba kumfasha kubibumvisha rwose arumva nuko yarakaye nkanjye ariko rero mwihangane dukora inzu yacu rwose murumva dushinga umusingi rwose bundi bushya tuyihe urubaraza rukomeye tuyitera agacanga imbere n'inyuma rwose tuyishyiremo ndetse n'isima hose ahubwo no muri salo tuzasigemo n'akarangi ushobora ntiwumva sawa ngewe ariko ni ukuri inkweto ndacyazikeneye papa ariko ba murikunda nanjye telefone ndayishaka ni ukuri mureke tubanze tuvugurure inzu yacu maze amafaranga nasaguka rwose nababwira iki ibyo ngibyo mwifuza byose muzabibona urumva azasaguka n'ukuntu bavuga ko ibikoresho by'ubwubatsi bihenda papa guhenda byo byarahenze yenza kubera umuyede bityo amafaranga yagombaga gutangwa agabanuka nabyo byashoboka ubwo nyine mwemeje ko ari ukubaka twe mudukuje wese ukubakuzaho bama rwose oya ntabwo ari ukubakuzaho ba twumve mwana wanjye urabona ko inzu yacu iri mu marembera busho aba bandekere ndabagufasha urabona turi bwirirwe muri iyo mikino koko mukobwaje none se ubundi baruteye wowe kubizi ko ndwitinyira ntibavuye kumpamagara uvuga ko ari ngewe wizeye ko ntari bukubabaze mukobwaje umuganga twasanze ahangaha yamwanze ngo afashe urushinge nabi haza undi ahageze ati noneho ndashaka devote ubu arashaka iki uzi ko uyu munsi nakoreye mu bitaro nkaba mpavuye kugira ngo ngufashe mukobwaje ngaho ihangane ngo utere nsubire mu kazi ayiwe urwo ni rurerure cyane muganga we nta kuntu washaka gatoya ariko rero umukobwa jana nawe rwose reka gukabya nuko atari we niyo mpamvu uvuga gutyo uzi ko bigiye kugenda pasika mupfuke mu maso ntimuruntere ntareba oya reka nihangane noneho uriru kujya hisi kandi hagarara aho ngaho uriru ese wategereza muganga w'ababyeyi hanyuma mugakoresha ubundi buryo bw'igihe kirekire kubona iby'urushinge mukobwa jana atazabyiviramo pasika n'ubundi ubw'igihe kirekire bwaba bwiza ariko nako reka nihangane urushinge rw'amezi 3 nirwo twumvikanye ariko ubwo uzi ko wihanganye narugutera ntunamenye igihe nabikoreye mukobwa jana ako kanya se ntibishoboka muga rurarumana kubi n'inkurutoze nukuri dore ndagufasha urumva kandi ndagukomeje pe ntacyo uri bubi hamwe oya muganga we rusubizeyo we ngaho humiriza gato ufate Pascal nako shira umutwe ahangaha ku bitugu bya Pascal humiriza niga amaho gato nta kibazo ndagufashe nyagasane nyirijuru n'isi n'ubundi barabivuze ko utazizi narabyaye aziri narashatse dore umugabo nashatse Pascal niwe wanzanye hano none urushinge rugiye kunyica unyakire mu bwami bwawe uri mu biki ko naguteye byarangiye kare mukobwa harangiye